Hariho nanone kugasusuruko TV, urubuga tubagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye, cyane cyane twibanda mu byo kuberekera cyangwa kungurana ibitekerezo uburyo wateka ibiryo bimwe na bimwe. Rero ahangaha uyu munsi twabateguriye video y'uburyo wategura umureti ubaye ufite amagi makeya ushaka kurya umureti mwinshi cyangwa se ufite nk'abantu benshi ushaka gukora umureti kandi ufite amagi makeya. Niyo mpamvu ubona twitabaje inyanya nyinshi, ubundi bawita umureti w'inyanya. Ni igihe inyanya aba ari nyinshi cyane amagi ari makeya, noneho rero tukaza kwifashisha inyanya nk'uko muri kubibona, tukifashisha amagi atatu, tukifashisha igitunguru nk'uko muri kukibona hano, tukifashisha na poivre, tukifashisha umunyu, turaza gushyiramo n'amata makeya y'inshyushyu, makeya cyane. Noneho tujye gutangira mbereka uko wabikora mu buryo bworoheje bitarenze iminota nk'itatu cyangwa ibiri. Turashyiraho amavuta ku ipanu nk'uko bisanzwe. Amavuta mwabibonye, tugiye noneho gushyiramo igitunguru cyacu. Turahita dushyiramo na poivre. Turategereza poivre zipfe nk'izihiyeho gakeya, ariko ubaye utabishaka utabikunda wahita ushyiramo inyanya zawe, ariko poivre mbisi njyewe ntabwo zikunda. Tugiye gushyiramo za nyanya zacu noneho. Nk'uko nabibabwiye muri video zatambutse, ukubita umwanya munini ukagerageza kugira ngo umureti wawe uze kubyimba. Amashyizemo makeya y'inshyushyu nk'uko nari nabibabwiye. Tugiye gushyiramo n'agace k'akayiko k'umunyu. Tugiye gushyiramo n'agasenda gakeya cyane. Tugiye gushyiramo wa musongi wacu twakoze. Mwakoze kubana natwe rero muri iyi video y'uburyo utegura umureti w'inyanya urimo inyanya nyinshi. Wavuga umureti w'inyanya cyangwa umureti urimo inyanya nyinshi, byose nta kibazo birashoboka. Rero mwakoze kubana natwe, murabona ni ibintu byoroshye cyane, byoroshye cyane. Ufite abashyitsi, ufite inshyushyu, wifitiye agashyushyu kawe, ufite inyanya zawe, ufite amagi abiri, ufite igi rimwe, wakora umureti abantu bakumva rwose ibintu ni sawa cyane. Breakfast urabona ko iruzuye nta kibazo. Rero muze kuryoherwa nimubitegura. Imana ikomeze ibarinde. Njye wabagezagaho iki kiganiro na Rishosiyani Iradukunda. Wowe utarakora subscribe uyikande, usharinge video zacu, ukomeze mudukurikirane. Turabakunda cyane. Imana ibarinde aho muri mwese. Bye.